Wore ntago ndi buvuge byinshi ntago ndi bubitindeho twabivuze uko Arthur Aseze kuri KSF nyuma y'imyaka 7 twabivuze uko yaramaze imyaka 10 itangazamakuru muri rusange twavuze byinshi kuri we reka nkureke wumve ikintu mukanye gato yakashize isheje ya mutungu yakagira cyakaza muri studio live on air Arthur kuvuga bisanzwe yumva umuntu arinjiye aje kumusezera umuntu bakuranye iyo myaka yose mu kazi kwa kuri Instagram yashije noze mbona vuga yuko nubwo agiye kuri radio azamukumburega gukora nawe kuri radio ariko mu bindi bari kumwe na Arthur nawe yanabihamije ati rwose turi kumwe ariko nyina bakunzi ba Team Arthur and Isheja mube mumuyibagiwe mugani wa Isheja yavuze ati ibi babyibagirwe birarangiye ntibaza nabigiranye n'ibindi bizaza ibi byari bimwe hazaza ibindi byumva uko byagenze byose mukanye gato ubwo Isheja yamutunguraga bikaba karusho banasozanyije inkuru bari bafitanye ya Tania benshi bavugaga bati nayo urayisoza dahari nasho mwayikoze utatubwiye dahari none nuko byagenze umva uko byagenze mukanye gato kashize nitwa Anik nibagirwe gukora subscribe iyi ni channel 250. KSFM Kigali's number one hit music station. Good morning. Sandrine. Arti. Nguraji, ariko ibihuha biri hanza. Ngariko Arti ragiye hanza. Bare mu mugara wa Afrika yepfo. Nse ko kora NCT ni CNBC. Ni wa Afrika yepfo. Nguraji hanza. Nicyo gihuhaje hanza. Ngari. Ndahari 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 ndahari. I think abantu nago bamenyereye kumva ko umuntu agiye adafite haje. Kandi bavuga ngo bagiri yo bajya baragera. Njenjiye ntafitonji. Sha, umva. Yeah, it's called a break. You know, Sandrine ngira ngo urabizi twarabivuganye kenshi. It's been a journey. Ubundi nabipanze muri uyu mwaka urangije uratwita. Kandi nari nakubwiye Sandrine. Nyi narya ndahaga. Narakubyiza menyesha. Ndabyibuka. Ngiye kumva numva ndavuga karabaye. Biragenda gute you know ariko uyu mwaka watweretse yuko byose bishoboka watweretse yuko umuntu ashobora kugira uko yakwigenza nice to see you umva nagombaga kuza nagombaga kuza Mikasa meza ati Mika nuko asa nyine ameze neza kararaho ukuntu se mbabaza nkaho tudaherukana kandi uhahora se bireba barabizi nahoze ntekereza rero kugenda kwawe ejo nijoro nako ni mu gitondo dore ababyeyi turara twicaye ubu ngubu iyo mba mfite umuzamu mba naramwirukanye yari kuwakora iki se ko ndarani wari kujya umenya ko saa cyenda sinzi wari nka wa muzamu ati rwose mumfashe munsobanurire inzozi nanjye narose urumva hari ukuntu narindi gutekereza uribuka mbyara kawe nkagira ibiro byinshi cyane nkatangira urugendo rwo kubikuraho and then bikavaho urumva ni intangiriro nshya none ndonge njyara wa kabiri biro biragaruka ariko nanone ngomba kubikuraho noneho ntekereza inshuro nagiye ntangira kongera gutangira kuri zero mbese igituma mbiturukijeho no kugira ngo wumve kongera gutangira kuri zero ntekereza urugendo kuva kuri Salus turi muri ya team y'aba Mike ngo nibikiye icheka you know tugatangira kuri zero Sunday night yes big show kuyivamo kumva ubuzima burarangiye ntekereza kuva kuri KFM nje kuri Kiss FM njenyine utangira bushyashya mbere usa kuri Kiss wari kumwe na Austin nabyumvise uvuga ngo umutipe wambara marinette ngo yamabara ngo man urumva Mama uza mu kiganiro cya mu gitondo twari inshuti ariko tutazi ukuntu bizagenda ikiganiro kizamera gite se tuzahuza se bizaryoha none se ko tutameze kimwe bizakunda njyewe nari nzi kuri umuntu uri seriye bya tari none se wasanze ntari seriye ari kuri ajye umuntu uvuga inuza horo nyumvire uraje nyumvire Sandrine nunyumve na uri seriye serereza bwa nyuma ko nawe uzabitinya uri seriye ariko ntago uri seriye nyine yacha nuko ubwo rero ntekereza intangiriro nshya ndavuga nti Imana igi duha mutima wo gushima ibyatambutse n'imbaraga na courage zo ku facing ibiri imbere ku buri kintu cyose kizana n'imigisha yacyo na challenges zacyo ubwo rero musi urugendo rushya utangiye nawe ubwo ni intangiriro nshya n'uzi ukuntu bizagenda
ariko bizagenda ko bizagenda kose na uzenganira na Antoinette ndamubwire nti ikine yubwoba nuko mvuye ku bintu narinzi uko bigenda sinzi no mvanga mvuye muri system yego narinzi amasambi ukira narinzi akazi nshinzwe narinzi ibyo ngomba kuvuga narinzi nibyo nzavuga ejo harukuntu rero maze ijya muri system wibagirwa yuko hari giye wari uri hutari muri yo system exactly so kuba ngiye ahantu rero ntarashyiraho system you know yo kuvuga uti se ndabyuta okay what on ni iki mfite uyu munsi it's scary and exciting meze nk'umuntu ugiye mu rugendo ariko itikiri open you understand sanswe menyereye kujya ahantu gutya gutya sana ariko ubu none mfite itikiri open I can go anywhere and I can dream I think biri mu bintu bitumye mfata this break nayise break andi mpamvu abantu babyumve nkunda radio byahatari ntago byanshuza uzabaho utavuga ubu ntuzakumbura kuvuga atira yaragendaga muri konja ati mwana nkumbuye kuvuga reka nze neza ariko ko mfata umwanya ngaguhamagara iminota 30 yanjye ukavuga ukavuga oya njyewe kuvuga tuzajya tubonana hababaje iby'abandi oh ariko nawe ndabizi yuko rugiye ku Burundi rugendo giye gutangira guhera mu mwaka utaha wenda abantu bazabyumva makuru bazayahabwa ariko I know you you know sandwe ndakuzi definitely uzabahereza ikindi kintu gishya nkuko wabivuze intangiriro abarandi mahirwe yo gukora ibirenze ibyo wakoraga it's always amazing gusa bibagirwe ikindi ibingire iyi ni kwa kundure ba filime ikarangira hagatangira yindi ubwo rero hajye gutangira indi filime nimukayizayigeranya niyi mbese ariko mwibuke ko umu main actor we abarumwe ese tukivuga kuri Tania the band ese ni the band byari byose ari garagaje the band apfa mbere ya te the band arapfuye uyu munsi well inkuru ya Tania ngiye kuyisoza mukanya and something nago byari byoroshye abisho umuntu barantabaza ditabara arapfuye aramwira birarangira kuza sandri yapfuye nanjye ntari mu kazi ntago munsi nago nari ndi kuri mikro nari nanatashe urumva nje kumva numva arapfuye kwa kuntu buri muri dushi uri kuyipanga mu mutwe numva arapfuye baramubika arutishyira mu ndirimbo morode